ikaze cyane nshuti abavandimwe mumurikirana nizereye ko mumeze neza kandi murimo muragira ibihe byiza cyane uyu munsi ndagira ngo mbaganirize ku kintu cya motivation cyangwa se ikintu gishobora gutuma mu byukuri wumva yuko utari wenyine mu rugendo urwo rwose ushobora kuba urimo uracamo uyu munsi rero ndagira ngo mbaganirize ku kintu gikomeye cyane mu byukuri tureba kandi tukumva yuko ari ibintu bisanzwe ariko ndashaka kugira ngo tubyinjiremo cyane kugira ngo twumve ubusobanuro bwacyo icyo kintu ushaka kugira ngo tuvugeho uyu munsi ni insinzi ese insinzi kuri wowe uyibona gute cyangwa se wayisobanura gute kuri njyewe insinzi ni ukubona ngeze kuri cya kintu numvaga nifuza yuko nazakora cyangwa se nazabona gihindutse ku buzima bwanjye ikindi ni uko mbona mu by'ukuri ko hari impinduka narwanyije nayo muri urwo rugendo igatuma mu by'ukuri ngera kuri cya kintu nifuza sibyo kuko ntabwo uzagera ku nsinzi mu by'ukuri hatabayeho ikintu mu by'ukuri kikubangamira cyangwa se kigutangira kugera kuri icyo kintu so kuri njyewe rero kugira ngo numve ko insinzi nayigezeho nuko ngomba kubona ibyo bintu nageze kuri icyo kintu kandi nahanganye cyangwa se naciye muri rwa rugendo mu by'ukuri rwatumaga ntagera haha sibyo so kuri wawe rero insinzi urayibona gute nawe wanyandikira hasi muri comment kugira ngo definition ize itandukanye kandi mutange n'ibitekerezo byanyu uko namwe mubyumva so nashatse rero kugira ngo mbahereze ibice bitanu bishobora kuba byagufasha kugira ngo ugere ku insinzi yawe cyangwa se ku kintu ushobora kuba wifuza gukora cyangwa se kugeraho mu buzima ariko kuvumva yuko utahagera kuko ubona yuko hari ibintu byinshi bigutangiriye so ndashaka kugira ngo nguhereze nk'urufunguzo ibintu ugomba gucamo byose ufungura kugira ngo ugere kuri icyo kintu wifuza ibi bintu bishobora kuba ari ibintu byinshi bitandukanye akazi cyangwa se bishobora kuba ari umukobwa wakunaniye cyangwa se umusore wakunaniye kugira ngo umugereho cyangwa se uhora n'amadeception menshi cyane mu buzima ibi bintu bishobora kuba ari uko wifuza kugabanya ibiro byaranze urabona yuko wacitse intege muri make niba uri gutega amatwi iyi video nuko hari ikintu ushaka kugira ngo ugereho cyangwa se wifuza kugira ngo mu byukuri uzacelebrating umunsi umwe ikintu cya mbere nshaka kugira ngo wiyumvishe nuko nta bubabare mu byukuri nta kintu na kimwe ushobora kugeraho reka mbisobanure ahangaha muri makeya niba wifuza kugera ku kintu nuko mu byukuri ugomba kwitanga uko ushoboye kose nuko ugomba guhura n'ibyo bigeragezo byose nuko ugomba guhura n'ubwo bubabare bwose nuko ugomba guhura n'ayo majoro yose cyangwa se ibintu byinshi cyane ubona yuko wibujije mu buzima kugira ngo ugere kuri icyo kintu niba ari amasomo uzarara ayo majoro uwiga urugero niba ushaka kugabanya ibiro mu by'ukuri hari inzira uracamo ntago biraba izi ntago birapfa kuza gutya na gutya gusa aho wicara ukumva yuko uzareba video cyangwa se uzareba amatips batanga cyangwa se urebe yuko hari amarejime atandukanye wumve yuko ibyo bintu nubibona mu by'ukuri n'amaso yawe uzumva yuko ikibazo kigiye guhita gikemuka siko bimeze ugomba guca mu by'ukuri mu nzira uzi neza yuko igomba kukuvuna kugira ngo icyo kintu ukigereho ibi rero muri izo nzira twavuga ahangaha ni ukuba wakora siporo ni ukuba wakwitanga ni ukuba wavunika ni ukuba wakumvuga ububabare ukumva yuko bitarangiriye aho ngaho ahubwo mu kugumya ukora icyo kintu umunsi ku wundi ejo cyangwa ejo bundi mu by'ukuri uraza kubona impinduka niba hari umukobwa wakugoye kugira ngo umugereho mu by'ukuri nuko hari tekinike ushobora kuba uri gukoresha muri kano kanya zituma mu by'ukuri ibintu utabigeraho nk'uko ubyifuza hari tips nyinshi cyane njya ntanga aho ngaho uburyo ushobora kwegera umukobwa uburyo ugomba kumuganiriza uburyo utagomba kumwegera uri nidi cyangwa se uburyo utagomba kumwegera ubona yuko mu by'ukuri uri too available kuri we ibi ni bimwe mu bintu nakubwira yuko mu buzima buri kintu cyose ducamo tugomba guca muri iyi nzira kugira ngo use nk'aho uhavana isomo cyangwa se hagire ikintu cy'urwibutso uzagenda ureba ubutiya iki kintu nakigezeho mu by'ukuri mvunitse ariko mbonye umusaruro mwiza so urabyumva yuko
mugihe wifuza ku celebrating insinzi bigusaba yuko mu byukuri ubanza guca mu kintu cy'ububabare cyangwa se wumve yuko icyo kintu cyakuvunye kugira ngo ukigereho ikindi ahangaha niba ubikunze niba ubishaka ubibonera umwanya iki ni ikindi kintu cyakabiri ushobora kuvuga ahangaha mu gihe witanze mu gihe wumva yuko mu byukuri icyo kintu gishaka so bad urugero niba wifuza kugabanya ibiro nibyo ndi kugarukaho hano guys kuko hari abantu benshi bansaba video ati ni gute twagabanya ibiro ni gute dushobora kuba twa vahano tukagira ahangaha so ibintu byose rero nkunda kuvuga mu buzima busanzwe abantu bose nganiriza mu byukuri banzi ho yuko iyo nkuganirije ndakubwira ni buri kintu cyose kigira umwanya wacyo so mu gihe ushaka icyo kintu mu byukuri gishakire umwanya wacyo niba wifuza kugabanya ibiro ntago uzareba televiziyo cyangwa se ntago uzaba wicaye uvuga uti reka ndebe ibintu biri gucika hirya no hino wiburire wa mwanya nibura iminota 20 cyangwa 10 ya buri munsi wumva yuko wihaye nawe ubwawumva yuko wikunze wumva yuko ushaka kugira ngo ukore kugira ngo icyo kintu izo nzozi zawe uzigereho so ni byiza yuko ushaka umwanya wawe cyangwa se ukavuga uti ibi bintu schedule yange igomba kuba imeze gutya na gutya ibintu ngomba kubiha umwanya wabyo n'ibi ngibi nkabiha umwanya wabyo kuko mu byukuri nshaka kugira ngo ngere kuri iki kintu icyo rero ni ikindi kintu ahangaha nakubwira niba ufite nk'umukobwa wumva uyuko ushaka kugira ngo uganirize ntabwo uzareba profile ye gusa cyangwa baguhe nimero ze ngo uzirebe niba utamushakiye umwanya cyangwa se uwo musore nawe ngo umushakire umwanya mu byukuri ntawuzamenya yuko uri mu rukundo cyangwa se yuko wishimiye uwo muntu nuko ugomba gucreatinga umwanya wabyo ukavuga uti ngiye kwitanga ngiye gutangira kucreatinga friendship cyangwa se kuba namwiyegereza kugira ngo tumenyane umunsi ku wundi kugira ngo ibintu bikomeze no mu kinyarwanda barabivuga ati utakoze ntakarye ya icyo ni ikintu cya kabiri mu byukuri cyagufasha kuba wafunguka amaso bikagufasha kugera ku kintu wifuzaga ikintu cya gatatu ahangaha uzibuza byinshi kugira ngo ugere aho ngaho wifuza ya iki ni ikintu nakubwira yuko cyangwa se nagusangizaho kugira ngo niba ushaka insinzi mu byukuri hari ibintu byinshi cyane uzibuza kugira ngo ugere kuri icyo kintu reka hano dutange urugero rufatika niba nshaka kugira ngo nanuke mu byukuri nzi neza yuko hari ikintu kiri aho ngaho kandi gishobora kuba ari yo ntandaro yo gutuma yuko nongera ibiro umunsi ku wundi urugero uburyo ndya cyangwa se uburyo nywa ibintu cyangwa se uburyo ndyama uzi impamvu yabyo urayibona nawe ukavuga uti iki kintu kukireka ndumva bitanshobokera ni nayo mpamvu natangiye mbabwira ni kugira ngo ugere ku nsinzi ugomba guca muri ibyo bintu byinshi cyane bikuvuna kugira ngo ugere kuri icyo kintu niba uzi yuko kugira ngo ubane n'umukobwa umwe byakugoye kuko uhora ukundana n'abakobwa benshi cyane cyangwa se ukundana n'abasore benshi cyane kuri ubu ngubu ukaba uvuga uti ibi bintu ndabirambiwe reka nsubire ku murongo reka nkore ibi bintu kuko mu by'ukuri numva yuko hari icyo bishobora kungezaho ni byiza yuko uca abo bantu bose mu nzira zawe ugafokasinga kuri cya kintu kimwe gusa wifuza kuko ushaka kugira ngo uzagire insinzi uzavuga uti ya kuri ubu ngubu mfite umuntu umwe ndi gukunda ntabwo mvangavanga hirya no hino so icyo rero ni kimwe nacyo mu bintu bizagufasha ya urwo ni urundi rugero so ndi kugerageza gukora ingero zitandukanye buri muntu wese ashobora kuba yakwibonamo niba nawe hari ibindi nari kuvuga peut-être nabyo wagerageza ukishyiramo aho ngaho urugero niba ufite abana bakaba excuse ukavuga uti yo ntabwo najya gukora siporo ese igihe bashobora kuba baryamye ayo siyo masaha meza ushobora kuba wakwibuza buri kintu cyose nawe ukiyofura nibura iyo minota 20 cyangwa 15 yo gukora icyo kintu wumva ushaka kugira ngo
cyazahinduka mu buzima bwawe. So ni ibintu byinshi cyane ahangaha nshaka kugira ngo kombine kugira ngo mu by'ukuri bi making sense. Ya ikindi ahangaha mu gihe wumva yuko ushaka kugera ku ntego y'ikintu runaka, navuga ko si ibintu utekereza ku kanya ngo uhite ubona igisubizo. Iki nacyo ni ikintu ugomba kwishyira mu mutwe. Urugero, ndimo ndagaruka cyane mu kugabanya ibiro. Guys, kwanza mfite n'indi channel yitwa Mu Gikoni kwa Natasha. Aho ngaho kuri YouTube wakwandika Mu Gikoni kwa Natasha kugira ngo ubashe kubona iyo channel. Ndimo ndakora challenge yo kugabanya ibiro kuko nange narabyiyongereye bitewe n'uko tugumye mu rugo, you know, umuntu ararya gusa, gusohoka hanze ni ikibazo. Abantu bari muri Amerika cyangwa Canada murabizi klima ukuntu imeze, so ni ibintu, cyangwa muri Europe ni ibintu biri crazy somehow. So ibiro byariyongereye, which ndi kugerageza kugira ngo mbigabanye. Niba ukeneye kugira ngo nawe dufatanye, nsanga kuri iyo YouTube yanjye, ukore subscribe ubundi unkurikirane mu gikoni kwa Natasha Kiza kuri Instagram. Urebe uburyo ndi guteka, urebe uburyo siporo ndaba ndi gukora. Ya nkuko nabivuze, si ibintu utekerezaho ako kanya ngo uhite ubona igisubizo. Hari igihe umuntu atekereza ati ya you know what, iki kintu niba ntakibonye muri 2 mois cyangwa muri 3 mois, you know what, bye bye. Siko ibintu bimeze. Ahangaha niba wifuza insinzi yawe ubwawe utagiye guselebratinga iy'abandi, ni byiza yuko bifata igihe, kuko mu by'ukuri mu gufata igihe bigenda bihindura ubuzima bwawe umunsi ku wundi. Niba wifuza kugabanya ibiro 20 cyangwa se 10, ntabwo urabyuka mu gitondo ngo wirebe muri miroir wumve yuko ibintu byose bihise bihinduka. Oya, ntabwo ari uko nk'uko biramera, ahubwo biragusaba yuko mu by'ukuri bisa nk'aho ari discipline, wumve yuko bifata igihe, wumve yuko ari ibintu bya repetition, wumve yuko niba uyu munsi wigomye kurya ya breakfast nini cyane uzi neza yuko irimo ibintu bitatunganye, ahubwo ugafata breakfast uzi neza yuko ishobora kuba ari ihagijemo ibintu byose by'intunganya mubiri waba ukeneye muri icyo gitondo. Mwaza bisanga kuri account yange ya Instagram, nzajya mbisharinga kugira ngo murebe urugendo rwanjye uko ruhagaze. Icyo rero ni ikintu nakugira yuko utakwihutisha cyane, ahubwo yuko bifata igihe. Urugero, niba unywa itabi, sibyo, narwo ni urugero nazana kano kanya, ntabwo nzakubwira ngo burakeye uyu munsi turi kuwa gatatu, ejo ni kuwa kane, reka itabi, reka da, ntabwo ari uko nguko, kuko muri wowe haba haragiyemo ibintu byinshi cyane bitandukanye bidashobora kukwemerera yuko uhita uva kuri iryo tabi uwo mwanya. So ni byiza yuko ufata step by step. Niba urugero ukunda kunywa soda, ntabwo uzahita ureka soda uwo munsi, uzayifata uyu munsi nibura uskipinge nk'iminsi 2 cyangwa 3 wumve yuko wakongeraho rimwe, ariko buhoro buhoro ejo cyangwa ejo bundi ibyo bintu ushobora kubivaho nabyo. So ibintu byose ni discipline no kuba wumva yuko nta kidashoboka mu gihe wowe wenyine wifatiye ingamba uvuga uti enough is enough. Ikintu cya nyuma ahangaha ni gihe ugomba kwitandukanya n'ibitagufitiye umumaro. Yes, iki nacyo ni kimwe mu bintu bituma ugera ku insinzi mu by'ukuri wumva wifuza kugira ngo ugereho mu buzima. Niba uzi neza yuko mu by'ukuri hari ibintu uzi bitagufitiye akamaro, hari ibintu wastinga time yawe ureba cyangwa se wumva yuko mu by'ukuri bitari muri esprit yawe cyangwa bitari muri orientation y'ikintu ushaka kugira ngo ugereho, don't waste your time. Gerageza witandukanye n'ibyo bintu. Hari abantu bakuza mu buzima, urugero narwo ukabona yuko ibyo bakora byose ni ibituma mu by'ukuri ubuzima bwawe bumanuka busubira hasi aho kugira ngo ugumye wicuma imbere. Abantu nk'abo ngabo ntabwo ukwiye gutuma ukomezanya nabo, kuko ni ibintu bikuvuna gusa ukabona yuko mu by'ukuri nta kintu na kimwe ushobora kugeraho, sibyo? Niba uzi neza yuko uri muri groupe y'abantu banywa inzoga ukaba wifuza kugira ngo ureke izo nzoga, so why go hanging out n'abo bantu kandi uzi neza yuko icyo kintu urimo uragerageza kugira ngo ukiveho? Niba uzi neza yuko ugiye guhaha mu soko uragenda upikinga buri kintu cyose ubonye aho ngaho, wumva yuko wifuza kugira ngo urye, how about wicara mu rugo ukore liste uvuga uti noneho uyu munsi ndakoresha liste yanjye, ndagenda mpikinga buri kintu cyose nzi neza yuko gifitiye umubiri wanjye akamaro, ntarebye hirya no hino. Icyo nacyo kikaba ari nka discipline wihaye kugira ngo nugera hariya ahantu mu by'ukuri
ubone yuko ugeze kuri cya kintu hari abantu benshi mu rukundo nabwo nabyo nababyenda ndagenda mbivanga kugira ngo ugende wibonamo buri muntu wese wicara aho ngaho ukibwira uti o abakobwa bose ni bamwe abasore bose ni bamwe ikibazo nakubaza ni ikindi ese abo bakobwa ushaka ubashakira hehe biterwa n'ahantu ushaka kuba ugenda gushakira abo bakobwa niba ugenda gushaka abo bakobwa kuri Instagram abakobwa bose urabona mu byukuri baraba bari kategori imwe bafite esprit zimwe niba ugiye gushaka umukobwa mu cyaro mu byukuri urasanga abakobwa bose bo mu cyaro bafite umuco umwe nigeze kwiga kintu kimwe muri psychologie kivuga ngo le milieu influence les comportements ndumva ruko ngo iki so iyo burya wicaye ukavuga uti abakobwa bose ni bamwe yabona shatse ni bamwe nuko muri wowe attraction yawe ishobora kuba yibanda cyane kuri wa muntu umushaka kuba wabonye urugero niba ubona umukobwa yuko yambaye ikanzu nziza cyangwa ndende ukumva uramukunze nuko uvuga yuko abakobwa bose ushobora kuba uzabona akenshi bazaba bafite nk'iyo myifatire y'uwo mukobwa ni byiza yuko uhindura ibintu ukareba yuko niba narabonye abakobwa bo kuri Instagram aribo banyakira cyane nkaba ari byo nikundira ariko bakaba barananiye how about mpindura nkajya gushakira abakobwa mu cyaro cyangwa se mu nsengero ukagerageza ukareba amagu niba atandukanye muri makeya niba baguhereza ibyo wifuza wowe musore sibyo kuko akenshi iyo wibanze ku kintu kimwe icyo kintu mu by'ukuri kugira ngo uzagihindure birakugora cyane ni byiza yuko uva muri iyo kwe ukajya mu yindi kugira ngo urebe yuko ibintu bishobora kuba bitandukanye nibyo bintu rero bitanu muri make nashaka kugira ngo mbabyire ikintu cya mbere ahangaha navuzeho cyane nta bubabare nta kintu ushobora kuba wageraho ikindi niba ubikunze niba ubishaka ubibonera umwanya uzibuza byinshi kugira ngo uhagere aho hantu wifuza ikindi si ibintu utekereza ku kanya guhita ubona ko urahita ubona igisubizo ikindi cya nyuma niba ushaka mu by'ukuri impinduka nyayo ushaka kugira ngo ugere kuri iyo nzozi ugomba kwitandukanya n'ibitagufitiye akamaro nibyo bintu rero nagira ngo mbabwire mu by'ukuri numvaga yuko byaguha discipline byagufasha kugera ku kintu wifuza byagufasha mu by'ukuri kuba wowe icyo wumva ushaka kugira ngo uzabeho muri bihe bizaza nizere yuko hari umuntu ushaka gufasha muri kano kanya kuko nanjye birimo biramfasha mu by'ukuri niba ukunze iyi video ihe thumbs up kandi wisharinge n'abandi wibuke kandi usange ku yindi YouTube aho nzajya mbagezaho amafunguro ndetse na siporo ndimo ndakora muri iyi minsi kugira ngo ngabanye ibiro yitwa mu gikoni kwa Natasha ya usanga kuri YouTube cyangwa ndaza kwisiga aho ngaho muri comment kugira ngo mubashe kwibona naho utare rero Imana ibarinda aho muri hose ciao bye bye.